Yes, ubu dutangiye isomo rya graphic design, aho tuzibanda ku ma application abiri cyane cyane ari Adobe Photoshop na Adobe Illustrator. Hari n'izindi applications zikoreshwa muri graphic design, ariko izi ngizi uko ari ebyiri, Adobe Photoshop, Adobe Illustrator, iyo ubizi wabimasteringe byanga bikunda uba wakwitwa umu graphic designer. Twatangira nko kuri Photoshop, aho biba bitandukaniye. Photoshop ni yo yagenewe ibintu bya photo manipulation, igihe Illustrator yo akenshi ari ibintu by'ama artwork, ibintu byo gushushanya, ibintu biba biriwe printed ahantu hanini. Akenshi buriya biba byiza iyo byakorewe muri Illustrator. Ubwo noneho twatangirira kuri Illustrator, kuri Adobe Photoshop. Nibisanzwe ndagiye ahangaha mfite 2019, wenda mubaye mushobora kuba mufite zitandukanye, ariko key features ziba zijya gusa, nta kibazo. Rero gufungura ni ibisanzwe mu gihe wainstaye, ibindi byose byarangiye ni ukubifungura bisanzwe. Homepage yayo ni uko imeze. Impamvu ni kubonamo n'amafoto, wenda nuko ariyo njye mperuka gukoresha, wenda wowe ushobora gusanga ufitemo andi bitewe n'ayo wafunguye, cyangwa nta n'iyo ufite nimba ari kukiyifungura, cyangwa nimba ufite n'indi version akaba aritari ibingibi bije. Ariko amameni mu gihe umuntu atangiye gukora aba ajya gusa nka 95%. Na version yose waba uri gukoresha twagendana byo ngo bikunde. Rero ikintu cya mbere ugomba kumenya mu gihe uri utangiye gutegura, utangiye Photoshop for the first time, harimo kumenya ikintu ugiye gukora, uburyo kingana, nimba ari business card, nimba ari flyer, nimba ari icyapa, bitewe n'ukuntu bingana ugomba kumenya ukuntu kingana. Rero iyo wamaze kumenya ukuntu kingana, birakorohera kuba wakorera kuri workspace ingana n'ikintu uri gukora. Ariko nk'ifoto tuvuge, nimba ari nk'umuntu ngo wahaye ifoto ngo uyimweritingire, ntabwo ari ngombwa ngo ukore urupapuro bundi bushya. Ifoto bishobora kuyopeninga bisanzwe, ukanze ahangaha kuri open cyangwa ukajya kuri file, ukajya kuri open ugahitamo iyo foto bisanzwe. Nimba ari edit ushaka kuyikorera ukazikora. Ubwo ibyo nabyo tuzagira session yabyo yo kwiga photo editing. Ariko mu gihe ari mu kindi kintu ugiye gukora, nimba ari wenda tu for example flyer cyangwa cyangwa business card, uraza hano kuri create new, cyangwa abatayifite iyi ngiyi uza kuri file ukajya kuri new. Ni kimwe no kwakunda control n, kuko urabona ko amashortcut amwe n'amwe agiye ari ku ruhande. Urabona ko ya new ni control n, ya open ni control o. Nimba ari new rero ahita haza ino interface, habaho amasize menshi, hari preset nyinshi baba baragiye bakora. Nk'iyi ngiyi yo kuri foto yitwa 4x6, iyi ngiyi ni rwa rupapuro, ni ya foto duhora tubona yo muri albumu za zindi ntoya. Hari amasize menshi, ariko ushobora kuba wenda nk'iyo ugiye no muri print, urabona harimo za A4, A6, harimo amasize menshi. Ariko in case wenda size yawe itarimo hano, icyo ukora ni ukuza kuri ino pano yo ku ruhande, ukiyandikira size wifuza. Icya mbere ni hano kuri preset details, ushobora kwandikamo izina rya document, ubwo nimba wenda ari nk'icyapa ugiye gukora, ukandikamo wenda flyer. By default hari igihe ataba ari santimita zirimo, ariko tugenda nk'umukiriya kugira ngo umukorere icyapa cya 50x70, uzaza hano ubanze uhitemo santimita, noneho ni kwandikamo
size z'icyapa ushaka. Mbabwiye 50x70 ubwo height 70. Hano kuri orientation hataza uburyo kizaba kigaragara. Kenshi hari igihe umuntu abwira 50x70 ntumenye ngo iyo 50 ibanje ni width cyangwa height. Rero ashobora kubikubwira ahubwo ati kizaba gitambitse cyangwa gihagaze. Iyo uzanditsemo by default bahita bakwereka nimba gitambitse cyangwa kiri portrait. Portrait cyangwa landscape. Ushobora kuba yakubwira wenda gihagaze ubwo no kuhita ukanda hano zigahita byihinduranya. Hano resolution akenshi resolution by default with raster ni uburyo iyo document izaba igaragara. Imbaraga zayo ifite muri make wenda mu gihe nko mu gihe zoominze cyangwa mu gihe printinze turasa iba ari iyo by default ariko nko mu gihe uri gukora iki kintu kinini cyane gifite nka wenda nka metero 10 biba byiza iyo uyigabanyije kugira ngo utanyanyuza wenda imashini cyane. Akandi kantu k'ingenzi ni ino bita ino color mode by default aba ari RGB. Rero hari igihe uzajya gukora by default wenda hajemo indi hajemo nka grayscale nkuba iyo nk'ubu ukoze ino document harimo grayscale ugacreatinga aba ari mistake kuko ikintu cyose ushyizemo tuvuge nimba udraginzemo ifoto runaka nimba udraginzemo ifoto ikintu cyose ushyizemo kiza ari black and white. Ngo aka kantu ni akantu nako k'ingenzi ugomba kwitaho mu gihe uri gukreya dokima nshyashya kuko niburana ni challenge ushobora guhura nayo ukaba stack ukayiberwa impamvu ukaba photoshop yanjye yapfuye cyangwa kandi ari mistake uyikoreye. Rero mu gihe uri gukora urupapuro ikintu nacyo ni ikintu ugomba kwitaho. Ubwo hano kuri color mode RGB color red green blue by default niba ugomba kugumishamo kugira ngo artwork yawe igire kurebe nk'iyo ushaka. Background content hano ni uguhitamo background nimba ari uburyo uzabisa by default aba ari white ariko ushobora gukenera kutangira isa black wenda cyangwa isa red ukabihitamo then create ibintu bisanzwe. Ndakeka kuri create ni hano tuyirangije muri make ubu ngubu dukoze urupapuro mu gihe urangije gukora urupapuro rero uba uri redi yo kuba watangira kumanipuletinga ibintu byawe ugiye gukora. Iyo bifungutse nuko biba bimeze ubu ngubu uru rupapuro rwacu ubu ni urupapuro rungana na za size twanditsemo. Ibintu by'ingenzi nabyo ugomba kumenya tuvuge bitewe n'ikintu ugiye gukora ushobora wenda gushyiramo ifoto hano ushobora gukoresha file ukajya kuri open ugahitamo ifoto igafunguka ukaba wayiterura ahangaha ubukanze left click ukajyana ukageza hariya ukikanze left click ugahita umanura kuri rwa rupapuro ugikanze ya left click ukabona kuyirekura. Ahangaha nibwo ifoto uyishyize muri document yawe muri ku rupapuro rwawe uri gukora. Ni uburyo bumwe. Ubundi buryo ushaka kuza ukareba ahantu ifoto iri bisanzwe ukayidraginga ukayitereka mu rupapuro. Nabwo ni ubundi buryo ushobora kwadingamo ifoto muri document yawe bitewe n'ikintu uri kudesayininga. Mu gihe uri kurisayizinga rero ifoto cyangwa n'ikindi kintu niba cyaba ari ikintu washushanyije hano muri ino photoshop 2019 kuzamura ho ni ukuvuga ngo iyo ukanze iyo uri kurisayizinga ntabwo ihita iguma na size yawe. Urabona nk'ubu ngubu ushatse nko kongera hano mu mpande gusa ntabwo byakwemera ariko abandi mu zindi fashion zo munsi
ibingibi babyemera, ushobora kuyibyimbisha hano mu ruhande bikemera. Hano rero kugira ngo itagumana size, ukanda shift akaba ari bwo bikora, ukanda buto ya shift kuri keyboard nako ibyo biba byakwemera, ariko shift yirekuye igumana size ifite. Buto ya shift ubwo ngo kubera nyikanze nshobora kugira ifoto uko mbishaka, ariko mu gihe nayirekuye ifoto ntabwo wayigira, igomba igumana uburyo ingana size ifite. Iyo wakanze shift na alt noneho ukabikandira rimwe, igabanya mu mpande zose, igabanya mu mpande zose. Tugire nimba ugabanyije ku ruhande rumwe no hirya urabona ko bagabanuka. Iyo wakanze shift na alt indi buto wenda akenshi umuntu yifashisha, ni tubwe nimba ushaka nko gukora nka tipo kuyikopiya ikanze alt yonyine ukayimurenga gutya kuyikopiya. Gukora undo, gusubira inyuma, ushobora kuza hano edit, kuri edit ukajya kuri undo ukagenda usubira inyuma, ariko shortcut yabyo ni control plus z, usubira inyuma step uba warenze. Ikindi mu gihe turi gukora hari icyo bita workspace, urabona ko igizwe n'utuntu twinshi tugiye tuvangavanze, rero biba byiza iyo turi gukorera kuri workspace imwe ya iyi ngiyi bita essential, akaba ari iri default, nibwo twese tuba dufite amatuzu ajya gusa. Nimba wenda atari nako bimeze, ubwo ni ukuza hano kuri Windows ukajya kuri workspace ukahitamo essential default. Hano ku ma layers rero, layers ibintu byose uri gukora biba ni nk'uburyo ibintu bipanze. Tuvuge nimba nkoze kopi y'ino file, ko nabwiye no gukanda alt ubundi ukadraginga. Nimba nkoze kopi y'ino file ubu akanga wenda iyo nkoreye kopi nkayongerera size nkanayishyira wenda hejuru y'iyi ngiyi, avuga ngo iyi ngiyi niyo layer iri hano iri hejuru, iriya y'inyuma ni iyi ngiyi irimo hagati, noneho akazana layer ya nyuma ariyo background, layer ya nyuma ubundi niyo iba yitwa background, ariyo iyi ngiyi mubona iri gusa umweru. Rero tuvuge nk'ubu ngubu iyi ngiyi nini nshaka ahubwo kuba ariyo nshyira inyuma y'aka gato, ni cyo bita ama layers. Ubwo ni ukwita mfata ino layer nkayishyira munsi iyi ngiyi, urabona ko agato ariko kahise kaza imbere, ikinini kikaza inyuma. Ni nk'uko ngo iki kinini nacyo ubwo nshaka kongera kuri kugisubiza imbere, ubwo ni ukugishyira imbere ya ka kandi gato. Ni ukuvuga ngo hano mu malaya leya nacyo ni ikintu cya mbere umuntu agomba kwitaho, kuko ushobora nko kuba wakoze ibintu byinshi cyane, ushaka nko gufata wenda kamwe muri utwo twinshi akaba ari kugaragaza. Rero iyo uzi ibintu by'amaleya biragufasha cyane. Gusiba leya ni ibisanzwe, ushobora gukoresha delete key cyangwa se ugafata akaleya ukamanura ukagatereka hano ku kabuto ka delete gahita kagenda. Ibi ni ibintu bisanzwe. Iyi foto tuvuge ahangaha twifashishije ifoto, ariko ushobora kuba ufite n'ikindi kintu nk'iki kitaba ari ifoto, ishobora kuba ari shape, ishobora kuba ari ibindi bintu, ikindi kintu washyizemo hano. Iyo wagiselectinze rero, iyo ni ukuvuga ngo nimba ari cyo kiri
layer iyacyo iri selected ushobora kujya ushobora gukenera kugishyira hagati y'urupapuro hagati rero akenshi abantu benshi hari igihe bashobora kwita bafata nk'uko nk'uko tuvugana nshaka kuyishyira hagati nkaza nka draginga nkayishyira nkumva ko nari hagati ariko mu by'ukuri ntabwo bari hagati ukoresheje amaso ahubwo biba byiza mushobora ko iri selected bakanda control A ni uguselectinga ino workspace yacu yose noneho hano hejuru hari utuntu tuhita tuza twa alignment niba nshaka kuyishyira ku ruhande rw'iburyo cyangwa center ni ukuvuga ngo ahangaha yari center biba bivuze ko iri hagati y'urupapuro neza ubwo iyi ngiyi ni horizontal alignment rero hari na vertical alignment ishobora kuba up kuri top ushobora kuvuga ngo ibiri top cyangwa ukuvuga ngo ibiri muri middle cyangwa ibiri bottom nabyo urana ni ibintu ugomba gukoresha ushobora kubikenera tuvuga ushobora kuba wanditse nka text runaka ushaka ko wenda iza hagati ya dokima neza iri justified aha ngaha ni not trick bakoresha mu gihe uri mu gihe ukeneye gukora alignment y'ibintu bitandukanye ndakeka akona ko kumvikanye hano muri layers hari utu icon twinshi kugira ngo bikunde twose tuzagenda tutureba mu ma next session ariko aba navuga ko hagiye harimo utw'ingenzi umuntu akunda gukenera ubu nk'aka ngaka ni ugukora layer nshyashya iyo na hoverinze bahita bakwereka create new layer tugiye dutandukanye nk'aka ngaka ni group tugira utuntu twinshi nk'ino fx cyangwa function ibamo utuntu twinshi dukenerwa nk'ubu nshobora gukenera nko gukora layer nshobora nko gukenera gukora layer wenda y'umukara ni ukuza hano nkajya kuri no solid color ni kureba iri imwe nyine nkaza nkahitamo kureba nshaka nimba ari umukara ni ukumanuraho ubwangare bivuze ko mpuze layer y'umukara rero nk'uko wakunda ubwo nimba agafoto kacu kari hano nako tugomba dushaka kukagaragaza ubwo no kugaselectinga tugahita tugashyira on top kugira ngo kagaragare kugira ngo muri make inyuma hacu hari gusa umukara mu gihe twaselectinze hano hari ahantu habanditse ngo nomo harimo utuntu twinshi hano naho ni ahantu hajya hakenerwa cyane ni uburyo ikintu kiba kigaragaramo kugenda uhindura ugenda ubona change ndakeka ugenda ubona change ubikoze ubona ndakeka byazigenda zirimo utundi tuntu ni opacity ubundi ni uburyo opacity and fill ni uburyo iyo layer iba iri kugaragara ni by default iba iri 100% iba ari ijana ku ijana muri make ubwo bigaragara nk'uko wayishyizemo ariko ushobora nko gukenera ko kano gafoto kacu kaba katagaragara cyane kaba katari kugaragara nuko icyo ukora rero ni ukuzana ukagabanya opacity yako opacity nicyo biba bivuze opacity cyangwa fill ushobora kuyongera ushobora kuyigabanya bitewe n'ikintu uri gukora nimba urumva ushobora nko kuba urimo gukora ikintu runaka ukagenda ko nk'inyuma haba harimo aka background k'umuntu ariko atagaragara neza rero hano iyi niyo trick ukoresha uraza ugakitamo iyo layer y'uwo muntu akaba ariwe none uhita umugabanyiriza opacity noneho ugakomeza kwikorera ibintu byawe muri rusange bisanzwe yego rero ibingibi ndakeka bihagije mu gutangira
gutangira noneho wenda ubutaha tuzaza tugira ibindi tugira indi session ifatika dutangira aho ngubu umuntu ugeza abari ready yo kuba yagira akantu runaka ko nyuma gukana runaka niko tuzatangiriraho muri next session. Thank you for today.